Don't, man, ntabwo nari nabimenye. Banza sinziriye, babaye igikombe. Arteta ababarirwa ibyaha byose. Ibi bintu tutagezeho mu myaka yose twamaze. Reka tu, guys, Abatemera Arteta twishimire ibyo Arsenal igezeho. Babwire banywe amazi. Nibihangane, nta muntu ujya utura adafite abarozi bamuri iruhande. Banywe amazi. Manu yambaniye nabi, Manu yambaniye nabi ubuzima bwacu. Abafana ba Arsenal, abafana ba Manu, munywa amazi, ibyo birabareba. Ya Davide nari mu gushaka ya Davide. Davide yaratwandikiye ngo birabaye nanone, Arsenal yaragitaye, ngo barabizi, ngo they know it, it's happening. Gakropingi kanageho, kanageho gakropingi. Ntabwo gatesha arafana ba Man U. Abana bafana ba Man U na congratulations time cyane. Cyane cyane cyane. Manchester United, nanjye kano kantu karigane ndakaguze, imaze imyaka 14 nta gikombe cya Premier League itwara. Niko muze muti. Ndwaje Arsenal, Manu mwambaniye nabi, mwinyijijwe ngo congratulations ntazo nshaka. Mutegereze Paris Saint Germain. Paris Saint Germain se ni iya mama wawe? Komeza uyitegereze ndebe izakugeza yaba ari gutahe. Uzamure ibiganza, uzamure ibiganza. Kakujugunya nkaho wari utegereje Bournemouth, ikakujugunyayo. Maze ikipe ntiyabasha kurushaho kuyirakarira. Arsenal mupiki, have nonsi yata, have witeze ibibazo, have witeze ibibazo. Hari uko bano bashaka kugiramo intambara, ko babigize intambara y'iki niko. Together we shine, together we be one world, one goal. Feel the fire tonight. Gunners! Dure muri Kigali Universe, ndabikwibutsa, ku munsi wo ku cyumweru saa 11 iraba ari imiriro, bro, iraba ari imiriro, fire kun fire. Gunners, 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 go Gunners! Burn little six tonight, we'll never forget. Let's hear all the legends that Arsenal atwaye igikombe niga mu wa kane primaire, ndangiza primaire, niga segonderi, we take the ndangiza kaminuza, mba umushomeri, mbona akazi, nkavamo njya mu kandi, ngeze igihe abantu bari kumwe ati: "Rugara, wakabaye uri kurongora nonaha." Together we dream, together aspire. One world, one goal. Feel the fire ignite. Every nation, every fan, standing side. Ntabwo Arsenal itwaye igikombe gusa, nicyo bita guhinduka kwa era. Ubu tugiye noneho guhita dufungura icyo bita kubitwara, papa. Amafaranga turayafite, umutoza mwiza turamufite, abayobozi beza turabafite, abakinnyi bato kandi beza turabafite. Ngiye kuzajya buri saison noneho Pep aranagenewe wangoraga. Ubu butoza bwanyu bw'ubwana bw'ubwiga budakuze mu mutwe, ubwo bwa Carrick, ubwo bwa Enzo Maresca, ubwo bwa Alonso, ndi kumva ubu bwa Liverpool bwa Arne Slot, ni ishyi mu matwi. Mva nzajya nzibya noneho, nuko uzajya nzibya, nzajya mfata umuhogo miti zabamara. Ni umwaka wo gutangira, umva, ni umwaka w'imbabazi utangiye. Ngiye guhana nihanukiriye, ni uguhinduka. Umva, babyita metanoia mu cyo bita ikigereki, ni uguhindukira. Twari mu nzira y'urupfu, twaje mu y'ubuzima. Nzajya mbuhana ku murongo. Legends are born, stories unfold. FIFA forever, let the story be told. Ubu ngiye kuzajya gushakisha abanzi bose, baragatoye, baragatoye. Twita Arsenal niyo kipe ishimishije kureba. Duhure muri Kigali Universe ku munsi wo kuwa gatandatu, I mean, ku munsi wo ku cyumweru saa 12, saa 12 kunza saa 11 ku cyumweru saa 11, Arsenal na Palace. Twishimire igikombe, tuzongere guhura i Budapest kuri finale ya Champions League, tureba Arsenal ndetse n'ikipe ya Paris Saint Germain, twishimira na Champions League. So guys, we are very happy, turabashimira cyane mwabanye natwe muri iyi live. Faustin gatumwarireho gafoto. Karakanyagwa ku ka Faustin k'agashuti kanjye yambaniye nabi. Nawe Faustin yambaniye nabi. Faustin, wowe, we Faustin wambaniye nabi. Congratulations z'abafana nka ba Faustin, sinzi ishaka abafana twabanye neza. Mwishime. Abafana bihanganiye Arsenal, mwishime. Abatayikunda namwe mwihangane. Guys, twizere yuko muri buze kwishima, ariko mu rugero, hanyuma mukomeze mwenjoyinge. Ibindi tuzahora mu biganiro twese dukora ku munsi w'ejo, Radiyo Rwanda saa 3, saa 5, BNB Jari kazaba arimo saa 4, saa 8 Fuad azaba ari muri Sport Bar kuri BNB saa 12, saa 4 z'ijoro. It's all about kuvuga kuri Arsenal. Ni ibiganiro byiza. Ibintu biracyahari, birahari, birahari. Ariko hari agaseke gapfundikiye tutavuze, muzakamenyeshwa vuba. Ariko hagere nk'umuntu ukavuga, ni uko ndi kubona mu namwe nimuze gukomboza ntacyo, ariko nimushakishe. So mwishime, mwenjoyinge, hanyuma twongere duhure rero ku munsi w'ejo.